Ninde uberewe uhiga abandi? Mbadutse mpimba ntahimbawe, nje mpungetwa nanahutswe. Guhumbya ni uguhendahenda, guhumeka ni hamana. Ariko akanihisha inyuma y'ibyo, nkagenda numva kandya mu nda. Niyi myambarire y'abubu, nabuze uberewe uhiga abandi ngo mbone n'ubwihoreza aka kana karira gashaka kubigana. Njye nabona nyizigize akamini-jupe n'umukecuru w'incura mu ncunda, mbona n'agakabutura ku mukambwe nyina wa papa muri pasoro n'agapira. Ayiwe na bibi yatebeje iburuteri. Ngana imbere nsiga inzira ibirenge, mbona igikwerere mu gikwembe, agapataro umwangavu kamukwega, ngo nikora nivuvuzera banakita. Mushiki wanjye ari mu gashati shabara, agasharupe n'agashari. Ayiwe, bibero byagushije amaso. Mbariza wowe kabyara we, mbariza uberewe uhiga abandi, mbariza bwangu umuzi uyu mwana ararira ashaka kubigana. N'uyu w'agashati gasa agashitu kagasa na kasha gushotora, utashishoza ugashukura maze ugashangurwa n'ubushake, ngo ubushake bwahise bugushoka, ukishinga nyir'ibigusha, ukaba ishumiyemo utarushinga, ugashega uvungisha ngo ashime. Nyuma yo gushegera ayo mashene, maze ugashetera mushikake wowe ushigaje imishumi y'ishati, gushoberwa bikaba isengesho. Mbariza uberewe se ko ari uyu muhungu uboshye amanweri y'utuziriko bakaraze burunga, nk'uwaga karazinago buzingo ku mutwe akazingiraho buzeru, zimwe zinatendera ku buzuru no ku buzutu nta gahuzu. Mbariza uberewe se ko ari uyu mukobwa imisatsi yonse igenda itsibura ku bitsi ahetse, ndetse inafubitse ibitugu atunze, hari naho anatsimba agatatsirisha aho imvuvu zitsitse ngo zimwotse. Ni wa muhungu w'akagofero gahinnye agakinga ni nk'umureko, nkitegura nta kavure bihwanye, kubona uko areba ari akatazwi, guhuza amaso ari akazami. Mbariza uberewe se ko ari uyu mukobwa upfutse uruhanga, utazi ikizinga nyir'ubugenge, nyir'igipfundo gipfutse hepfo nka kumwe ipfukire barifunga cyangwa aho sareyuti bayitera. Mbariza wowe kabyara we, mbariza uberewe uhiga abandi, mbariza bwangu mpoze uyu mwana ararira ashaka kubigana. Mbariza uberewe se ko ari uyu muhungu madarubindi manini bimvuna kukubwira, umukara rwose bivuna kumva, ava ku ruhanga akora ku bwanwa, bisa no gukinga ibishyi ku maso. Mbariza uberewe se ko ari uyu mukobwa se wisize nyiramatwi batobaguje inzuma, se w'amazuru asutse amapesu, bisa no gufungisha izi visi. Se afite iherena no ku gakondo. Dore n'umuhungu ufite iherena ku gutwi konyine atari yombi, ijosi rihambirije umuringa munini w'uruboho rw'umukufi, umva ni nk'umunyururu mbona bihwanye. Mbariza uberewe se ko ari uyu. Dore uyu nyampinga yaritatse mu maso, asize amoko yose nk'uwakora ibendera rimwe ry'isi, amabara yose akajyamo indani. Si ubwo ntimuzi umukororombya nyiramabengeza ngo mutahe? Mbariza uberewe se ko ari uyu. Dore uyu muhungu w'ikoboyi ikuruka mu mfundiko ishoka, ariko gutakara ntibikunde, kuko buri kanya arazamura imifuka yasanze ruseke hepfo, kubona icyo yambara ubikeka. Mbariza uberewe se ko ari uyu mukobwa w'ijipo amanjwe, iyo udahunyeje ubona ari ntayo, isa n'ubusa rwose ubunini bwayo, inasa n'isumbye ubusa lisani, isatuye byenda gusa nka yose, n'ubusa isumbye agasentire. Mbariza wowe karamba we, mbariza uberewe uhiga abandi, mbariza bwangu mpoze uyu mwana ararira ashaka kubigana. Ngaho ndebera uyu mukobwa, ahubwo arasutamye ahishe amaso. Oya, mbiswa ntenda kubona mu nda, kuko isokoro cy'iyo ndayiruzi, amaso azi n'imisusire yiwe ni agasinema ibisi bisanzwe. Mbariza uberewe se ko ari uyu muhungu se w'agapira karuma ibizigira bigakwega inda, dore ni agaheto gafoye gatuza ibituza ni nk'amabimba, umenya ngo ni umusore urya ibyuma. Mbariza uberewe se ko ari uyu mwari jipo inakwega itanafubika inda n'umukondo, nta gukwira intege n'ibyano, yaranakohoye uyu mukobwa n'amatako batoboje imitako, ngo iki ngo ni tatouage abato bayita. Uberewe se n'uyu muhungu, uyu muhungu mwiharire, nguwo yabunuje burundu, ubusa bwe bwenda kubyina sambwe, areruye aheneye ijuru n'isi, ubunini bw'ipantaro ye ntibuzwi, ingutiya ni ubwo bwoko bwayo, do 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 do, dore n'ubwambure mu ntano. Mbariza wowe kabyara we, mbariza uberewe uhiga abandi, mbariza bwangu mpoze uyu mwana ararira ashaka kubigana. Dore ibibero by'uyu mwari mana w'ibice bimwubatse epfo iriya, kuri bimwe Imana yagize ibanga, rurema yipfurikiye ahera, urabona byenda kwishushanya ku buryo wabibarira ubuso, kuko umuzenguruko uba uruzi. Ubu se haberewe uyu muhungu nyir'agashati ariko katashyizweho amapesu kugira ngo kaname k'agatuza, ngo amoya yanganya akanyereri bisa n'agakenke kahabyutse. Uberewe cyane n'uyu mwari uri mu gapira gasa agapande gasumbye akandi isutiya yiwe, kazira kurenga inda n'umukondo, agakondo kanamiye rubanda, ariko buriya si akaromba. Ndetse ako gapira karamukwega gatuza utubere tumeze impindu nk'utudimu twiteze nk'udutunda, imoko ze zitumye ni nk'icondo, ngirente ko zenda gutunguka. Ni nk'udutemeri bamuteze igituza, imbavu zitondetse ku rutonde, no ku rutirigongo nta gatenge, ibitugu bitonze ibitonyanga, urumeza ruvanze n'amaribori. Oya, oya, iyo si ikabutura isanzwe, uyu muhungu arakengesha. Ikizibaho cyita ubunini bwayo, na bane nk'uyu yaba akwira, n'inkweto agenda akurura ubwato. No kwidunda ni nayo ngendo, umusatsi ntabwo asokoza unazi, ahubwo yanitse umwatata, ukamwikanga abunze umwaku, umwana wangijwe n'ifege. Mbariza wo karamba we, mbariza uberewe uhiga abandi, mbariza bwangu mpoze uyu mwana arera ashaka kubigana. Ubu uyu w'agakabutura si umwari, gato kakanjwe gasa urubindo, ko n'ikariso wabyita nk'impanga, ntacyo gasumbye umukaba cyane, n'akenda k'imbere ndakaruzi, izina mu cikupa niryo bakita. Dore aka gapantaro k'umukobwa, mu mabuno ni agapine gapanze, kamufashe byenda kumuca mu nda, hagiye gukuramo se nimuzi, mumanura mwese afashe igitanda. Dore umwari wiyambitse agakanzu, karamuhobeye n'imahwane, nka kumwe ubamba ingoma bigenza, karabona uboshye nyiraburondo, bisa n'ibitwibutsa uko yavutse, habe n'agakombenezo mo indani. Mbariza wowe kabyara we, mbariza uberewe uhiga abandi, mbariza bwangu umuze uyu mwana ararira ashaka kubigana. Gasizi ndabona inganzi inganza, akasinza birancanze, reka nze nyibete maze nsoze, mbatane ihurizo ridasiguye ryo kumenya uberewe uhiga abandi. Mukibona uwaba bahiga bose, muzantumize nzane imidende, nzane imidari, nzane imiringa, nzane imikufi, nzane amafeza, mpembe uberewe uhiga abandi uzaba yambaye yikwije.